Cyari guserera n'inyana y'imbwa agiye kuyisohora. Kugukama ejo uzakamwa amajerekani angahe? Mwana, mwana, mwana wazanyumva koko, mwana wazanyumva koko sana. Papa mubi. Umva mama, ibyo byose wahamagara Imana wagira ute? Nta Mana iruta umubyeyi wawe, uri kunyumva? None se umubyeyi wanje uri kumva ataguceka akambirindura guce nkaba ndabaye muri ubu buzima? Ntunsakurize, narakugoragoye byamamare, warananiye, narakugoragoye byararangiye. Kandi noneho ubu tuvugane nafashe umwanzuro, nagufashe, uri kunyumva? Umwanzuro wafashe ni uguye koko? Uwo mwanzuro ni Kabiri. Gatatu yaga ni iyihe? Gatatu. Ya kane, kane yagikurikiragaho kane. Ariko papa, papa. Njyewe ukavuge ntukagira ngo njyewe wazamuka ukande guto, urukumva? Narakubwiye kuva mbere hose, icyo cyana kitagira icyo gishoboye. None uri kugira ngo wirukanye mama? Ceceka, ziba wanjijiwe, nta soni. Alo ye, ndacyari guserera n'inyana y'imbwa agiye kuyisohora. Kugukama ejo uzakamwa amajerekani angahe? Abiri. Baretse ngiye kuguhamagara ye, ibyo turaza kubisubiramo mu kanya. Ugiye? Ariko papa, Ugiye? Ariko wakwitona njyewe uri kubona none nakubaye. Umva yamamaye rero. Yego. Njyewe yakunze suko nteye, uri kunyumva? Ndagapfusha ugera inyange, ntabwo wanteza amavi, uri kunyumva neza? None se pa, reka nze nkubwire, uri kubona njyewe naje kubaye, reba none nagira imyaka yo gushaka umugore kubera ko uri kumva washakisha umugore ku gahato. Ye, niba utaragera ku myaka yo gushaka umugore, nta nubwo uzi no guhenyesha inkono ngo unterekereho niba uri. None se ndondekaga iyo ndi hano, ndondekaga ndubonaga ndi guteka. Utekaga ryari? Igihe cyose. Si none ni wowe witekeraga, wirukanye mama aja mu Buganda, none nanjye ushaka kunyura. Ugeze bwisha, ugeze None bwisha. mama ntari wowe wamwirukanye, ntari wamwirukanye. Kuko gitunze namba ya egisi, kuko gitunze nimero y'ijajwa, niba ndajana siba, niba ndamuyambaye icongo. Mukuru gashu. Byanze, byanze. Aha nawe sini. Aha nawe. Urukuru kumbara niko ngiye. Usigaye warabaye umusirimu umwe. Ibibazo byaranze, ibibazo byaranze. Usigaye ya congo yasiko. Ndayambara ariko umeze neza tu. Eh, ndakomeye. Ya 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 ya. Hariya ngiye kureba Korodina mwe. Eh, ariko udafite ibibazo uba umeze neza. Ibibazo si ariko mwana, muri iyi si umunezero aba ari uwa mbere. Umunezero ni urwa mbere, ariko nanjye ntabwo ari njye banze kukugira mwa. Aha nawe se mwana, ko ndikubona gutunguka mu byatsi n'iki n'ibisorori? Urukundo yabukundagiye na n'ubu dore wabona banguyeho ubu ndi kwiruka. None mu Buganda ku bwawe, ku bwawe. Ibyo birakureba? Njye nirukanye umugore wanjye ndasaye. Mana koko. Njye n'umugore wawe nawe uze n'uwawe, nushaka kuzamwirukana, nta soni, ukaza uje kunundwa gusa. Basi nanjye gira icumba kizambereza gahunda yo kuzana umugore, k'abandi bana babaherezaga baza imirima n'ibiki n'amazu bakabubakira, wambaye iki? Tugahabwa uburozi. Ubu ngubu leta yaraducikiye, ntari kwa kundi uvuga ngo umuzehe agiye gupfa, ngo none umuzehe ngo data napfa ngo nzabisigarana. Ubu nabisigira uwo nshaka, nabijya nkabimara. None se pa, reka nze nkubwire, buriya ngubu ngubu ziriya nga wanze kumpa n'akanyana uragizaga abandi, ni njyewe jenyine wasigaye hariya mu Gishwati hano mu Bigogwe, inka zose abandi bana babahereza inka bakiteza imbere, njye nakwiteza imbere gusa. Uvuze neza cyane. Babahaga inka, babyagenze gute? Babahaga inka nyine bari kubona ari abana babo bakabafasha. None se njyewe nzafashwa nta n'utamfashije? Ariko pa, wowe wabaye ute koko? Umva wacana rero, wavuye mu ishuri ntiwaziragiye, nzaguha inka ya bwendeki. None se abandi bana bose niko baragiraga, niko baragiraga, abatiza bose niko baragiraga. Aha, umuhungu w'akaremera. None se niba yaragize amahirwe gase Karemera, njyewe nagize ntago mahirwe naragagize? Ntaziragiraga. Araziragiraga, ariko ntabwo uwo muhungu wa Karemera, njyewe ndi muhungu wa Karemera. Karemera. Ndi muhungu wa Yakurinze, Yamuhaye- njyewe ndi muhungu wa Yakurinze, ndi muhungu wa Karemera. Niba udashaka rero kuba nk'abandi bana, nka muhungu w'akaremera, ukuntu bamuhaye imbonera bakamuha isine kubera ko yaziragiye, ukava mu ishuri ukicara ukirirwa kuzerera ngo uri kuja kureba ngo. Bambe buretse. Yepfa, ntabwo nashaka. Umva. Jewe wandeka, papa wandeka, papa wandeka. Tega amatwi ngusobanurire. Ndayatega si ni igitambara, mbi igitambara nyatega. Ugiye he se mwana? Komera uko uri muzima, dore buno wabaye akabwa ko mu masinde, wabibereye agapyupya. Dore ibikoti wagira ngo ni uzi ko wagira ngo bitaraguye ikuzimu mwa. Munsi ubundi usigaye uraba iwanyu, usigaye waragiye he? Uzi ko wagira neza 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 ngo ni gwa muzimu gwa sogokuru gwawe gwongeye kuvuga gukakuvukiramo bwawe indani. Ariko mbe mwa selfe, uvugishije ukuri, usibye ko wenda ari ibibazo bya inosi, wenda kuvuga ngo nuriya mukobwa wanteye ibigeragezo, ubundi wowe wambaye neza mwa. Mukobwa wuhe mwa? Aha, sha twaganiye byinshi, buriya nibagirwa ingingo yarinzanye. Iki? Ukuri kuranturutse ino rero, mudugudu ari kunyirukaho. Mudugudu si kandi mwapfuye iki kandi? Cya gikorwa cyo kwa Karemera rero, ibyambayeho. Uzi ko mbaga muri ghetto se? Cyaraje kigira guca kiransura, kiba kiravuze ngo ghetto ngo tujye umuceri. Waragoshwe nk'umukire se wewe. Sha, ibyo ntabwo byari birimo. Narebye kubwira rero. Aha kagira inguru. Kiba kiraje muri ghetto, kubera tuzi ko muri ghetto habagamo ghetto umuceri, tuba turagize turabirinduka. Me biba byabaye. Ko mwa selfie, nubwo ndi kubikubwira, ariko mwandi guhigwa pe. Oya. Ni higwa ukuri. Buriya reba. Dore nabo. Niyo wewe kiriya gikorwa wakize kujaja urivuyanga buri munsi ku gitondo, imvura yagwa ukivuyanga, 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 byaba bitwaye iki se? Oya nyine kwivanga ndi kubyumva, ariko mwana ikibazo kiba gihari ni uko mubonaga mufite amafaranga mukagira ngo n'abandi baragafite. Shisha, byihorere mwana. Ubushobozi buhari ntabwo mwana ijuru agira. Buri umuntu w'umugabo nkawe uwangira inama yo gusohoza koko. Anya ushaka gusohoza none se mwana nawe ibaze mwariya uriya agapyupya urene nawe wigeretseho umugore urakabwa ndi wareba nawe ndebera ufite umugore biteye agahinda. Ibaze witeretseho n'umugore sha. Umva yamamare rero, yamamare, yamamare, ntumbwire ngo hari icyo wakora. Nyine buretse unyoye bobo, buretse. Ntubizi? Buretse. Ntubizi ukuntu nemeze kera? Ndakuzi pe, ndakuzi, ibyo waracangaga Ngaho kera. Ceceka rero, ceceka nkubwire. Yego. Urava aha cyangwa nturahava? Nase pa, uri kunyirukana ngo njehe ko? Uraja muri ghetto. Nase ghetto papa, ko ghetto kibagigonye, uzi ngo ni ugupfa kuba muri ghetto nta mafaranga gufite, nta n'akazi. Okay, bizagufungura mu bwonko rero, ubwo uzaba uri kubaza ikode umenye ko burya urugo ruvuna. Nase pa, reka nze nkubwire, buriya kuko ukubona umuntu ungana nanjye ari uwo gutangira ubuzima bwo kuba mu nzu ya njyenyine, ko wewe ko wumvaga bigoye kandi uri umusaza warabayeho kera ku bwa Nowa, ko wumvaga bikugoye? Wakabimenyewe. Papa, Wakabimenyewe. nawe hari ubugome ufite bwihariye nawe. Ibuka. Nawe hari ubugome ufite bwihariye. Ibuka nanone. Ndi kwibuka. Cyangwa nakubwiye ngo iki? Bwa mbere wansabye imbabazi, wari watashye saa 4, wari uvuye he? Aho uri kujya mu bagore? Oya pe, nta gafilime nari nagiye kureba bisanzwe. Yo, ako gafilime rero uzajya urakarebera mw'ago mazu gawe aho wigenga, kuko wabaye umugabo. Se buriya ibintu byo kuba umugabo, buriya umugabo kabaga umugabo ari uko afite umugabo. Ya mama. Ya mama. Buriya nawe rero jya witaruye, ndahera ubwoba, sinzi nawe ibintu byawe. Umva rero. Yego. Kabiri kaba k'umugabo. Yego. Sinzahora mu makimbirane nawe. Mbabarira bwa nyuma, yego, ugiye kumbabarira. Umurima ntabwo wanjye uzagubona utarahinduka, inka yanjye ntuzayibona utarahinduka, amazu ganjye urabizi ko mfite amazu, ariko ugiye gukodesha wige. Numara gufata isomo ya mama umeze nka wa muhungu wa Karemera. Buriya koko mwana, koko buriya ntashobora kuba mu nzu ya njyenyine. Uza nyine, tega amatwi. Yego. Humura, muhaye amezi 3 gusa. Uzagaruka waragororotse, uzi kuntekera, uzi kugabanya kuncurira nyoko ngaho ari wowe wamurongoye. Reka urimba. None nyuma yo kumva ko ndi imbwa, uri kumbwira ngo nsohoze, ngo nzane Oya. umugore, ngo nje ndivuyanga, ngo nje ndivuyanga. Oye. Ngo nawe nonse. ngo ngawumva ibyo bintu. Buriya ndi kureba nkavuga ati si umwana mberutse sikira ko uri umuntu w'umugabo mwana, waje guhinduka ute? Nanjye ntabwo ari bazi ko umugabo wa mwana we, mwana Se wa mama, ntabwo ari njye ubishaka. Muri ugu murenge ngo ugize perezida w'imbwa. Sha, uri imbwa. Ubonye ari Ukongaruka kuba nka gatanu ukavuga ati n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Sha, uri mu mudugudu w'imbwa cyangwa ukaba perezida w'imbwa wewe, ubundi wewe kneel down ntawe wagera ku kigero cacu kubyumva neza. Hanyuma wowe utumbaraye nk'umuntu utanyagasize, uri kubona wowe uri umugabo? Ushamvu rero, niba uzanye ibyo bintu byo kunduka. Witonde, witonde. Niba umbwiye, niba uvuze ati Witonde. Reka selfie ngira inama nk'umuntu w'umugabo. Ntabwo ari byo byaza uri kuvuga ngo ngize ute. Utagira abona umuntu ngo ibibazo ngo biramwica, ngo ntabwo yakutunda. Selfie, selfie, ushaka amahoro. Umva nkubwire, nuko uyu munsi navuye gusenga, uri kunyumva neza, nuko uyu munsi navuye gusenga, naho ubundi mba ngwishe sha. Umuntu ajya aragira ibibazo yikoreye, agira n'abantu b'imbwa. Ya nimbwa. B'imbwa. Ya nimbwa, imbwa sha. Mutazama yagira ngo umuntu afite ibibazo ngo ntabwo Imbwa sha. ntabwo yakudunda sha, ngo ntabwo yakudunda sha. Ongera selfie, ongera selfie, selfie, ongera. Imbwa ni Ongera, ni wowe, ni wowe. Kugira ngo umuntu Uzi gukora ibyo nkubwiye. Mana koko, kubera iki mama wewe watumye aje mu Buganda? Ubu ni umuntu muzima, Mana, Mana. Mbeca gicucu, nyoko niwe wakubujije ubwenge wamusanga. Sanga ngo mama arahari, simba ameze gutya. Mana, Mana, wazanyumva koko? Mana, wazanyumva ko ngusenga? Ariko hari ntashonje. Papa mubi. Umva mama, ibyo byose wahamagara Imana wagira ute, nta Mana iruta umubyeyi wawe, uri kunyumva? None se umubyeyi wanje uri kumva ataguceka akambirindura guce nkaba nabaye muri ubu buzima? Ntunsakurize, narakugoragoye byamamare, warananiye, narakugoragoye byararangiye. Kandi noneho ubu tuvugana ninafashe umwanzuro, nagufashe, uri kunyumva? Umwanzuro wafashe ni uguye koko? Ubwo Rimwe. mwanzuro ni Kabiri. Gatatu yaja ni iyiki? Gatatu. Ya kane yika kane yagikurikiragaho ba ika kane. Mana koko, Mana koko. God have mercy. Wambwira we hajya wigeze nkoreka. Ubu tuvugane leta yafashe umwanzuro w'uko nta mwana uzongera kubyinira hejuru ya se, ngo ategereje ngo yaba papa yapfaga ngo hanyuma ngo afate ibye kanisha utu twatsi ntujanire inka zanjye, muri kunyumva? Ubundi kwanza reka nkoreshe asoni po kamamare mu mihana sha, ko ngufuna n'indi n'ubu ntacyayimenya ndaho yagiye, ibyo wigira byose ntasone. Inyana y'inka igira uko nyigiriye inama, urumva? Bajye babigiye. Kandi wowe uri kwabira ubaye. Mwana wo, ndaguze ibintu bimbaye. Gute se? Kandi muri iki gihe bose babaye imbwa. Mani, buriya wewe ntabwo urabivuga, urabizi, urabivuga, urabizi. Buriya biriya amahirwe akavuga ati biriya cyane, reka nkigire inama, urumva? Cyane cyane kiba kirifashe kirangubita. Igihe cyane se kandi wewe. Urumva, kirangubita, kirongera kirangubita, ndavuga ati Mana yanjye, nanjye kanigendere. Oya mwana, buretse tubwira n'ibibazo mwarige, waba ufite ibibazo byinshi kundusha, wowe ufite ibihe?